yewe mfite itarano ry'ikinyavuye nihagira ugira ubwoba ugasaka umuri bwumve Samoya ndaba nayicometse fone Samoya orazanga nikukize ya baba ya baba ya baba oya mukobwa niyo yo niyo yo mu basitari niyo yo niyo yekundira Emi yekundira Ndungute yekundira Bisoto yekundira Lucky yekundira Yago yekundira Buryohe ngatarebye yawe niyataha Yes, ninjye muhungu ugezweho muri Kigali cyangwa se kuri yawe TV cyo ngusaba no gukora subscribe nta bindi. Uyu mwaka rero dufite ibintu byinshi tugomba gukora ndetse n'abatumirwa benshi bagiye batandukanye. Amazina ni yayandi ni Emi Nyawe ndi kumwe n'icyamamare mbere yuko yivuga ndagira ngo ngenge ko gusaba indirimbo sibyo kugira ngo abantu bamenye uriwe ndagira ngo duhere ku ndirimbo yitwa Ikinyavu. Yeah. Sha nzakubita ikinyafu buryo ugishakamo nibwo nyitangamo. Mukubita ikinyafu ibyo uri munyigiraho uja kurekeraho mbega kumiro akakana n'akabandi gashaka kunjya avanse kandi ndi umukambwe mbega icyiciro gaziko ndi umudage kandi amabara yanjye ubwanjye ntera kumirwa ndi gufesinga ikibazo akana kabi kasheze kandi nifo ndi gufesinga ikibazo kandi abazi neza bazi ko ndiza ndefo eka nkubwiresha ndakunyago ikinyago mfite itarano ry'ikinyavu yo ndakubita ikinyavu garahuta kunyavu yewe mfite itarano ry'ikinyavu Damo n'uburyo kirobesha n'abasore kabarobesha bwoko bw'ibisindisha karabufata n'ababyeyi nzabamenyesha si ibintu by'ibikabyoye ni kashaka uburoko gahinduranya aba boyfriend buri munsi gafata birthday hari utuntu kikora tunshimura ugakozeho wese niwo bucumura niyo mvuye mu kibabala sinzi uko byikora mbega kumiro akabyaci n'akabandi gashaka kundya avanse kandi ndi umukambwe mbega icyiciro gaziko ndi umudage kandi amabara yanjye ndi gufesinga ikibazo kana kabi kasheze kandi nifo ndi gufesinga ikibazo kandi abanzi neza bazi ko ndi sandefo eka nkubwiresha ndakubita ikinyavu nabishaka ikinyavu yewe mfite itarano ry'ikinyavu karakantu ngo ni hagati kavuga neza Hari nkumva mu ndirimbo ntabwo ndakubita ikinyavu itarano
Yes. Yes, ndi kumwe na JP Acoustic. Mwagiye mumubona mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye ndetse n'ahantu henshi hagiye hatandukanye. Ni umusore ufite impano. Nababwiye ko kuri yawe TV tuzajya tubazanira ibintu ni show. Uyu munsi rero ndi kumwe na P, ubwo JP Acoustic. Amazina yawe naya? Amazina yanjye ni JP Acoustic. Ikirimvi cyotora amashara cyuma cy'umushuto cyangwa cyuzi cyoga nukiza umwana wiyoza kiyeze yakomanga gafungurirwa umwana uba yawe TV. Haye koko ongera ugasubiramo. Ikirimvi cyotora amashara cyuma cy'umushuto cyangwa cyuzi cyoga nukiza umwana wiyoza kiyeze yakomanga gafungurirwa muri yawe TV. Yawe TV. Yes, rero ndi kumwe n'umuhungu wa yawe TV ni JP. Abantu barakumenya. Ndagira ngo duhere umuziki wawe ukomorahe. Umuziki wanjye nakuze mukuru wanjye aririmba, yarumva ngo umuntu muri famille hari umusaza ricuranga gitari kanaririmba, ariko ntago ndamukurikirana neza. Music yanjye urumva nanjye naje kubikuriramo muri ubwo buryo. 2016 niyemeza ko ngiye kubikora nk'umwuga, ndakora kugeza n'ubu. Urakora ntakubeshye. Nakubonye muri The Choice, nakubonye kwa Philipita. Numva hari indirimbo unshaka kuririmba yawe, nibwo abantu bahita bamenya uwo ari we. Ubuzima buragora cyane, harimo urukundo ruteje umutwe, ukumva ibintu byawe byose byakurangiriye, ariko sikamara akwanze wabona undi. Nukuri sikamara akwanze wabona undi. Yekundira melody, yekundira ndimbati, yekundira yawe. Nagari byiza gufata ibibaba, yekundira peta, yekundira buryo, yekundira junior, ari byiza gufata ibibaba. Ya baba, ya baba, ya baba, nagari byiza gufata ibibaba. Ya baba, ya baba, ya baba, oya mukobwa niyo yo, mu basitari niyo niyo. Yekundira Emi, yekundira Ndungute, yekundira Bisoto, yekundira Lucky, yekundira Yago, yekundira buryo, ngatarebye yawe niyataha. Yawa baba, ya baba, ya baba, nagari byiza gufata ibibaba. Ya baba, ya baba, ya baba, nagari byiza gufata ibibaba. Ndagira ibintu uririmba wa muhungu uri indaya. Ahubwo uriyo, ahubwo ibintu wumva ushobora kuba man, ushobora kubana. Ndagira ngo man, seriously, ku bantu badukurikiye muri comment, ufite impano pe. No kugerageza, wari ukugerageza gake gake. Wari uri nari nyikiri mu bwihisho, ngenda mpupfunyuka gake gake, sindapfupfunyuka ngo ngere ahagaragara, ariko bizaza. Kuva natangiye kuza kuri yawe byaje. Yes, kuba waje kuri yawe uvuze ko byaje, ariko ndagira ngo ngusabe ikintu kimwe. Ugitangira hari amarushanwa yigeze witabira kugira ngo abantu babashe kuba bakubona? Amwe nigeze kujya mu buzima bwanjye. Ni amarushanwa yari yabereye Tanzania yitwa African Culture. Naje kuyajyamo ndakompeta nk'abandi. Byari ibintu byo kurimba ibintu by'amagakondo, by'imico, batagendeye ngo umuco ahantu runaka cyangwa upfa kuba ukoze karica. Nza gukomeza ndatsinda mu wa mbere, turakomeza ibihembo byacu twari kubifatira Uganda, ariko tugakomereza nanone tugakora indi season, naho ndakomeza mu wa kabiri. Mbere ho corona yizaho gato, twari kujya Sudan, turi bujye na South Africa.
korona yo gahamba yagiye twima ibintu byinshi. Yes, n'ubundi abantu bari kukumva barakumenye, ndakeka abantu ubu ngubu bari kumenya uwuriwe. Twatangire ku ndirimbo ko ya Bruce Melody, tujya ko yawe, tujye kuri gakondo akaririmbo. Muvandimwe wanjye ubara ijoro uracyakumaho, natwe ino ngaho turaho, uretse ko tutazagakuruka we, uzagira ugaruka ubara ijoro, twese uko turi turagukumbuye, uzagira ugaruka ubara ijoro, twese uko turi turagukumbuye. Wagiye uvuga ko ugiye gupagasa, none imyaka isanze 30, i Buganda niyo baheza te, oya nta gihugu cyaruta u Rwanda, i Buganda niyo baheza te, nasanze nta gihugu cyaruta u Rwanda, uzagira ugaruka ubara ijoro, twese uko turi turagukumbuye, uzagira ugaruka ubara ijoro, twese uko turi turagukumbuye. Nindundirije umwana yo gacaracara, yo gacana ijishi, ake yegeze ibisabo. Umva ko nigende kera kubusa, ariko umuziki wawe ubu ngubu aho ubona ugeze, urabona ibintu by'abanyarwanda batangiye kubyakira gute? Abanyarwanda bari kwakira ibintu byanjye neza, kuri njye nk'umuntu ukizamuka, nanabasaba gukomeza kudufasha abantu bakizamuka kandi b'abanyarwanda. Buriya ukunze iwanyu n'iby'iwanyu urabikunda, ariko utakunze iby'iwanyu n'iwanyu ntiwahakunda. Kuvuga ngo nimba njyewe ukizamuka ari JP Acoustic Man w'umunyarwanda, ngomba kumpa imbaraga kugira ngo kuko nzanaserukira urwo Rwanda, sibyo? Niyo mpamvu rero nanjye ngomba gukora cyane. Ibintu bikorwa byanjye ubisanga kuri channel YouTube yanjye, ku ma Instagram, ahantu hose urabihasanga. Ni JP Acoustic Man, ni JP Acoustic Man kuri YouTube, kuri JP Acoustic Man official kuri YouTube, kuri Instagram JP Acoustic Man official, no kuri mobile money mbaho ni 0788 72 90 565. Samo Samo izuba ricishe akazi nkatoboye, senyorota ngezeho batiri nkacagingaye, uyu munsi ndadisturbing abaneba banjye, nihagira ugira ubwoba ugasaka umuri bwumve, samoya ndaba nayicometse fone, samoya orazanga nikukize, yepite sosiso mfite banana, urakora twese ufata icyo ushaka, yepite sosiso mfite banana, urakora twese ufata icyo ushaka, ndakora uzigaye n'amanukura nyonga, oh baby samoya murugo, samoya oh baby samoya murugo, samoya
Oh baby saa moya igeze mu rugo saa moya reka tubonane saa moya uyu munsi ndadisturbinga abaneba banjye nibyanga ndadisturbinga kakano k'igitanda nyuma twumve zuba ricije akazi nkandoye rinjoro tangezeho batiri nkayicagingaye uyu munsi ndadisturbinga abaneba banjye nihagira ugira ubwoba kugeza ku muri bwumve yes aha ntago ari izi ndirimbo zonyine uzi gucuranga nagiye numva izindi reka twumve rege kuva njye nyivuka ntabwo nigeze mbona mama wambyaye namenye ubwenge yewe mbona mbana na papa gusa namenye ubwenge yewe mbona mbana na papa gusa nkabona abandi bana bahamagara ngo mama ari ibyo nabyumva umutima wanjye ukababara ibyo nabyumva umutima wanjye ukababara njye ndashimira papa kuko yanyitayeho nkiri mutoya agamo agatero nkunda akavuga ngo Imana izafashe mama azibuke ko yasize umwana ukiri mutoya azapfe no kuza kureba uko nsigaye ngana yego we azapfe no kuza kureba uko nsigaye ncuranga yego we azapfe no kuza kureba uko nsigaye ndyabana yego we gira imbabazi gira impuhwe nyinshi mama z'ababyeyi yego we oya gira imbabazi gira impuhwe nyinshi z'ababyeyi yego we nanjye ndirimbo ndayikunda ako kantu ririmbye ubona ari iyihe mpamvu ituma abantu muba mufite impano mutazamuka ngo mushayininge nk'abandi impamvu abantu bafite abantu bari talented akenshi ariyumva ntatinyuke akumva ko tunge n'urugero ngenze kuririmba nakoze indirimbo nziza YouTube nutinyuke ngo wamagare emeti musaza wantwikiye wazuka ukumva nyine kuba urenze cyangwa se hari ibintu uzi ari ibyo ngibyo byabaye nyine tundarenze ibyo ngibyo bitandukanye n'umwana utarenze ariko uzi gutwika we wantu winjirira koko akaza kubwiye emeti akagucunga hano twicaye akaguma hari akakubwira ati wandwanyaho urumva ahantu dutandukanira ntago ari uko abanyamakuru batadufasha cyangwa mwebwe mudashira imbaraga zanyu ahubwo uba wumva ko gusa kuba nzi kuririmba cyangwa se nzi gucuranga cyangwa nzi gukora ikintu runaka muri music nje ndarenze ukaturyama ugera kugura kandi ugagiye muri studio ugasohora indirimbo nziza ukashira kuri YouTube ibyo byonyine bisaba ikibitera nuko baritinya sinzi nimba ari kwitinya cyangwa ari kwiyumva gusa ukumva ko utatinyuka ngo wamagare mubwire ati musaza ko ngerageza wamfashije kandi ntago wabyanga marumvisha umuntu agerageza ko hose hari nabo ubikorera gusa kubw'urukundo rwo gukunda muzike cyangwa se entertainment muri rusange niyo mpamvu yes uyu mwaka wa 2021 ufite izihe ngamba abafana bawe bitege iki ugiye kubaha iki yes nana kubise ya baba ndashimira abantu bose bamfashije kuri no ndirimbo bakayipostinga
bakayikina ku mativi. Bayago baramfashije, Lucky Nzeyimana baramfashije barayipostinga, Gasana, ba Nick Dimples, abantu benshi nagiye mvugamo ba Junior Giti yaramfashije, benshi benshi barabikoze, sibyo. Ndabashimira, ntabwo byari ku bwanjye, sinuko sinamfite n'ikintu nabanga mbabwire ngo akira kugira ngo nkorere ibintu nyine, ni kubw'urukundo rw'ikintu, akumva ko Peta agerageza akavuga ati reka nshireho itafari ryanjye. Nawe kuba ndahangaha si kubw'uko ari ikintu runaka navuga ngo eme nagiye bigenda gute, kubw'urukundo rwo gukunda kariyeri nyarwanda muri rusange. Batura akaririmbo dusoze abo bantu. Mwana wanjye ko witeguye, umutima urananiwe ugiye mu mujyi nkuko wabyiyemeje, ndakure kugende ariko mbabarire unega amatwi, nugerayo uzasekerwa na benshi ariko muri abo bose uzakirwa n'imbarwa. Cyo ntugajugwe n'amatara yatse imiturirwa itatse uruyange ngo ukeke ko ari paradizo. Cyo ntugashukwe n'ibizungerezi n'abagendana n'ibigezweho, nyamara imitima ntigezweho. Ibyo byose nagaho kishiraniro. Nugerayo inshuti cyangwa umubyeyi, umuvandimwe wa mbere na mbere n'amanyarwanda, nugerayo uzaseka ubabaye, ushinga iryinyo kurindi bwire buke. Nugerayo uzige kubivuga neza, ushyushye amasaro wikopeje akarobo. Cyo ntugashukwe n'amatara yatse imiturirwa itatse uruyange ngo ukeke ko ari paradizo. Cyo ntugashukwe n'ibizungereza n'abagendana n'ibigezweho, nyamara imitima ntigezweho. Ibyo byose nagaho kishiraniro. Yes, ibyo byose na gahunda n'ishiraniro. Ndashaka karirimbo kamwe Karine Gahongayire wabuze gucuranga. Ine Gahongayire Ndanyuzwe mu mutima wawe na karika. Ndanyuzwe mu mutima wanjye, mfite indirimbo ibihumbi, narindi jambo nshaka kuvuga usibye iri gushima. Ndanyuzwe mu mutima wanjye, mfite indirimbo ibihumbi, narindi jambo nshaka kuvuga usibye iri gushima. Arakandi karirimbo kadro kase nka ture hanje na mitemo ha bonane aba rero turirimba tunasorezeho kakandi ka badro kase ajya kuvuga ngo urugamba rugeze mu mahina, warurwanya uruhereye mu mizi, emenwa y'abadukwenaga warayicecesheje uravuga turirimane. Urugamba rugeze mu mahina, warurwanya uruhereye mu mizi,
iminwa y'abadukwenaga yo warayicececeje turavuga yeah. Nanjye nahawe ijambo ko byemewe na nyir'ijambo, nanjye nahawe ijambo ko byemewe na nyir'ijambo. Umutima wanjye wawuzuza amashimwe, akanwa kanjye nakukuzuza indirimbo. Aho byari bigoye waratabaye, warakoze mwami. Umutima wanjye wawuzuza amashimwe, akanwa kanjye nakukuzuza indirimbo. Aho byari bigoye waratabaye, warakoze mwami. Imana kakari musikaruga mbere nkaririmbye Imana. Yes, rero mwarakoze gukurikirana Yawe TV, nizere ko umwaka mukomeje kutangira neza. Nyaboneka dukurikiza amabwiriza, twirinde COVID-19 maze gahunda ni yindi. Ni kuri Yawe TV. Instagram witwa nde? JP Acoustic Man, na YouTube JP Acoustic Man, na nimero zanjye ni 0787299565. Shiri wawe yumve ko utanze nimero yawe ku karubanda. Ari kubyumva na satari kubyumva man. Yes, Imana ibamugisha. Kora follow kuri Instagram Yawe TV, Yawe TV mu Kinyarwanda, Yawe TV. Ujye kuri Instagram ukande uduflowing, ubundi na flowing Ange. Nurangiza ujye kuri Instagram yanjye ni eminyawe 2020, ubundi gahunda ni yandi twizamukire.